Reka dukomeze kuri debate navuga ku ndirimbo yakoreye umukuru w'igihugu cyangwa se w'ikampeni y'amatora tubanze gato gura none tugaruke mu kanya gato cyane. Of course nubwo byanyu ndo kubitunguza abantu bikaza, so of course twakoze indirimbo ishyikiye umukandida wacu muri RPF, ndi mu ndirimbo zize nko muri ebyiri, si umukandida wacu of course twamukoreye indirimbo kandi nziza. Yaya nuko bimeze kuri The Ben, mbise ko indirimbo ebyiri azagaragaramo cyangwa se azaririmba mu zizahurira na kampeni y'umukwamamaza umukuru w'igihugu, ubwo nazo muzagenda mubikurikirana uko bizagenda bigenda, ntabwo zirajya hanze gusa mu minsi mike iri imbere zizanye kwemeza imbyari akana gorasora liste na kuka nagorasora liste na kuka yabiyamamaza y'abakandida bose nyine ariko barasohoye kalendari ya NEC biteganyijwe ko kuvuga ngo ku itariki zirindwi tuzamenya ejo bundi tuzamenya abakandida b'agateganyo kuri 15 batange ntakuka hanyuma kuko iyo minsi hagati ya 7 na 15 hari igihe nyine batangaza b'agateganyo yenda umwe akavamo yenda ari nk'icyangombwa tujuje akaba yenda yajyana yo cyasanga byaburaga icyo gihe ubyo mushinge adafite no kuri 15 nibwo azatangaza ntakuka. Rero hanyuma ku itariki 22 z'ukwa gatandatu kampeni itangire abari iminsi 21 n'iminsi n'ibyumweru bitatu, hanyuma biyamamaze kugera ku itariki 14 niba ntibeshye neza 14 nibwo azaba amatora ku bacyeshya abo mu mahanga bazatora 15 abo mu gihugu batora yego. So nubwo rero bizagenda aka kanya ahubwo abakandida ejo bundi nabonaga komiseri mukuru wa NEC ariwe gasinzirwa makeyiti kandi baravutse neza ibibazo byawe mvuze kubituko mfite ikibazo wese kuki utavutse neza mvuze kuvuga ngo abantu bavutse neza mvuze tuzajya kuburana kuri telefone urumva. So rero yari kuvuga ko kwiyamamaza bitaratangira nabonaga ari abakandida batangiye no kuvuga mu manifesto yabo n'ibizabiyaiki ntabwo biratangira bizatangira ku itariki 22 nibwo tuzamenya abaziyamamaza ni bande abemerewe ngira ngo ku mwanya perezida hatanze kandidatire z'abantu 8 barimo nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ubungubu yego ndetse n'abandi bakandida bagiye batandukanye barimo benshi bigenga ahubwo iriri shyaka nabonye ni ryo kwa honorable Mukabunani rese imbere ko ryavuze ko ryo nta mukandida rizatanga nta nubwo bazashyigikira ahubwo batandumva baratanze kandidatire ku badepite uyu mwaka abadepite babo babaye benshi hari n'uwo watanze kandidatire ejo bundi avuye yoya uretse n'uriya w'ikabutura wabuze itike unabwira nyabwo ko nta tike afite yaje kuyihabwa cyangwa yavomeye mu biva ni ukugerageza biriya bintu ngira ngo uyu mwaka niba ko wenda tubikurikiranye cyane cyangwa se bigihute bigaragaza demokarasi n'uburenganzira bwa muntu niba wujuje ibyangombwa genda utange niba ufite urasabwa kubifite utange niba ubyutse usohoke kuri lisite uhatane n'abandi hanyuma noneho izindi gahunda zikomeze ubwo byari bikuje kuri iyi ngoto yavuze bikazabafite indirimbo ebyiri bazakora ntekereza ko ari umuntu uzakora indirimbo nziza yo kwamamaza witwa Nesana Bitkira ndetse n'indi ndirimbo ya Kitoko yitwa Paul Kagame ndandambara ni nziza abanyarwanda turahasanga niya veni zaba nziza n'abandi bahanzi ariko ndetse bakaza n'iyi nsinzi hari aba melodi dukina
Yani dukinira amatorero twatsinze. Yero dinabwiza bana afite itwa ongera. Aba bakoze itwa ongera. Ongera. Itwa ongera. Yari ongera, ona gari ongera. Ni ongera. Cyangwa ni ogera. Nanye mayi mayi ogera. Ogera nanga ongera. Abonye ari ogera. Tuzara ni soka. Ni ari ogera. Abanye n'abanyarwanda. Izaba nka soye tunasoye. Na eh. Nese ko ora hindagurika. Tunasoye. Ariko zi ni soka tuzabona amazina ya. Okay, nacyo gonye ko ibe na yivuze ho kuri indirimbo byo cyane. Nese ndaba sirize indirimbo nziza. Papa w'uruko. Eh, Perezida Kagame. Ni ya se ya ya bona yo ndi mu nama ya RPF n'abanzi bari mu muryango. Ministre yigarutse ngo yagiye muri office imwe. Na nabumvise numva na office ikomeye impamvu navuze ko ari office ikomeye nuko yavuze maze bamugobanya kubaho yagiye muri office nasanga bacuranze indirimbo ya nesa na bitkira nyine iriya papa w'urubyiruko niko yitwereza barangije baramubwira ati minister abo bana urumva nyine ko ari ahantu hakomeye nyine abantu baha amabwiriza minisitiri urumva ahari ati minister ati aba bantu muri campaign urumva bo nibo bamwisabiye abo bantu nibo babisabiye yego aba bana ntibagomba kuba muri campaign z'ejo bundi minister ngarabwira ngo ariko se ngo hari nindi bajya baririmba ngo bitameze ko ariko cyo dukeneye ibindi ntibazabivuze ariko kuno bavuze ngo ibyo ruririmba ku ruhande wadimba ibyo biririmba byose ni bitureba twe tureba ubuso tuzanye ariko ikenewe ni ukuntu kandi bacyo bazanye cyo cyo bana mugani muri buka ko yeye isaba batumira ngabatumira n'ababyinyi ngo yarabaganirije ngo bamubwira ubuzima bwabo baraganira wumva koko ngo ubuhanzi butandukanye n'abantu ku giti cyabo twatuntu twaswa mu bugeni Tugiye banaga ese ni nyarwanda ubundi ni ubugeni twa F cyiza cyane ariko ni kuri kimana reka ndabwize ukuri bara type ufite indirimbo nziza bya ufite indirimbo nuko ari ndirimbo kuriya iniga ngo murasa ngo umwanzu kwanga ntaga kuba kuri muririrwa naho ujya hose muragendana yego eh none ariko uburyo bavugamo ni uburyo bwawe akagira n'andi bavuga ngo iniga ngo ni kugira ibiki n'ibiki kandi bavuga ngo muri teta na nyine nange ndabivuze muri teta rero muragenda bara tipe mandi bafite ubuhanzi bagusobanura abahanzi bavuga ati niba yumvise indirimbo umwe none njye ndavuga nti reka nkuremo izo zaswa ndi kumvamo njye numvemo yenda nk'umuntu nyine w'umwanzi wawe urumva bafite indirimbo zifite mesaje indirimbo zabo nziza cyane ubwo ndashyira hari ikintu batakwiba ngo ufate ku kababu ubundi umuhenge mu bantu baziyasheringi ariko indirimbo zabo ariko hari igihe urufasha umwanya umuntu urambabaje uwamu ni abahanzi bafite ubuhanga ni abahanga cyane ni abahanga cyane itangaza no kuza ngo byabateye umugongo ndabona se ndi mbuhaye n'abahanzi ba gospel hari indirimbo bakoranye na bulldog ariko kubera bashyizwe mu gatebuka k'izo za sawa na wa izo za sawa iyo indirimbo yose ugomba kumva umuntu nk'umunyamakuru ukareba ko ari cyo watuma cyo wagira abanyarwanda ubwo nyine muzabura muri kampeni ko bazaririmba papa urubyiruko indirimbo nziza cyane muzamuyumva wayigoza ikurikira cyangwa se uzitabirizwa kafe muzagenda mwizikurikira si byo nyine debe nagarutse yagarutse ku ndirimbo yakoranye na Diamond avuga ko igitekerezo bamaze kukijya ariko batayatangira kuri kodinga gusa biragoye cyane ko umwaka ushobora gukorwa ku nkurikije sitidiyo zayo yavuze ko muri mwaka agomba gusura indirimbo ebyiri umwaka zasohoye indirimbo ariko nazo indirimbo na Diamond biragoye cyane ntabwo ubibona agasohoka muri mwaka cyangwa biragoye kukubwira wowe iki kintu agomba kwiga kukireka cyane ikintu cyo guteguza abantu ibintu bidahari nawe ngiye kugira ngo ngende mbivuge mu kantu kangana n'ababeshyi urumva nyine uwo yavuze umukotinze yavuze ngo nzayikora mbere ariko sinapresiza igihe icyo ari cyo mu rwego rwo kugira ngo
ntababwira ngo ni mu kwa kari ni cyangwa mu kwa munani utazayishyura reka mvuge ku mwaka nagishobora kandi umwaka uragiye nagishoboka n'asigaye umwaka waje kandi kandi schedule zabo gusonira mu mbere niyari nayisohora dore ngo tujye muri campaign afite ibitaramo arimo izo zindi byamuntu afite amato afite ibitaramo biragoye cyane ko bazapfaguza mu mwaka biragoye niba wayigiye yatwaye ibazi ya kabiri reka tuvuge wenda banagikodinze buri mwaka usumva yabisohoye ibyisohotse na sorry zari zimbere ikorabaza abantu rwose n'abantu batukiri no kuvuga no kuri icyo babantu bo mu muryango rwose muhikira akabahanzi nabo bakore ku mafaranga rwose cyakaze ko murabizi ko cyakaze murabizi ko amatora mu Rwanda abanyarwanda ba rwose kwihitiramo ni inshingano kandi ni ibintu bakoze kuva 2003 uri kubyumva kuko nta muntu utabona ahantu iterambere igihugu kigezeho bwo rwose ariko ni mu entertaining abaturage bagerageze hano abatora bategure nka kuri bare yari imeze bashaka ababyinnyi bashaka ambiyanse nyine bwa beza n'ubusabane